Video y'uyu munsi ntabwo isanzwe. Uyu munsi ndaza kuza gushaka nanjye umufasha cyangwa se assistant. Yego uyu munsi nta mwanya mfite uhagije wo kuza kubakorera video, ariko mfite AI assistance tugiye gukorana. Nateguye dokima yanjye, negura PowerPoint neza, ndangije ndayiha kubera ko uyu munsi ntabwo ndibuze kuza kuboneka, ndaza kuza kuba nagiye muri business nyinshi zitandukanye. Iraza kundi codingira video nyine, text nayihaye, PowerPoint nayihaye, turaza kuza kureba ese mu by'ukuri video ya recordinze na video yanjye nayikodinze. Muraza kuza kumakoma, muraza kuza kutugereranya ese ari ngewe ni AI ninde ukora video neza. Nanjye mfite amatsiko kuza kureba mu by'ukuri ese AI yabasha kuhambera cyangwa nyine ndacyakenewe cyane. So reka turebe ibyo iza kuza kuduha. Ubu ngengeye mu kazi nimugoroba, ndaza kuza kuya-uploadinga kuri channel. Things off by exploring some legit online businesses you can start in 2025. The great thing is, with just your computer or smartphone, your skills and internet access, you can begin earning from anywhere. These ideas are flexible and proven to generate real income, letting you leverage your time and talents in ways that fit your lifestyle. So whether you're at home or a cafe, these ventures offer a solid path to financial growth online. Now, why should we consider starting an online business? Well, the flexibility to work when it suits you is a huge advantage. Plus, starting up doesn't require huge investments, which lowers your financial risk significantly. What's really exciting is the scalability. You can grow your business without massive extra costs. And with focus and consistency, the income potential can keep increasing over time. It's about smart work and steady progress. Freelancing opens the door to offering your services worldwide. Whether it's graphic design, writing, video editing, or virtual assistance, you can connect with clients globally through platforms like Upwork and Fiverr. Building a strong portfolio is key here, and the secure payment systems make it easier to get paid reliably. It's a flexible way to turn your skills into income, no matter where you are. Blogging is a fantastic way to share your passions and monetize your content. Choosing a niche like parenting or tech helps attract a dedicated audience. Monetization can come through ads, affiliate links, or sponsored posts. Of course, setting up your blog means registering a domain and hosting it properly. With the right approach, blogging can become a rewarding source of income and influence. Creating YouTube content is another exciting path. Producing educational or entertaining videos can draw in viewers, and monetization comes through ads and sponsorships, providing steady income. It does require some video editing skills and a commitment to consistent uploads, but the payoff can be significant. This is a dynamic way to engage an audience and build a brand online. Social media influencing is all about building your audience on platforms like TikTok, Instagram, and Facebook. Growing your followers consistently lets you promote products through engaging posts and videos. This can translate into income via brand partnerships and sponsored content. It's a mix of creativity and strategy that, when done right, opens up real earning opportunities. Digital marketing services let you help businesses grow by managing ads, email campaigns, SEO, and sales funnels. Offering these core services can attract clients looking to boost their online presence and sales. The key is to deliver effective strategies that produce measurable results, making your expertise valuable in the digital marketplace. Selling e-courses is a way to teach your skills online through engaging lessons focused on clear topics. Platforms like Udemy or your own website can be used to sell these courses. Building your brand with quality content and regular updates helps maintain interest and trust. This approach combines education with entrepreneurship in a scalable format. Writing and selling ebooks offers a passive income stream. You write on subjects you know well, format your work as PDFs or EPUBs, and sell through Amazon Kindle or your own site. This not only generates income, but also builds your credibility as an expert.
It's a creative way to share knowledge while earning over time. E-commerce and online stores let you sell products digitally to a global audience. Using platforms like Shopify or WooCommerce, you can offer physical or digital products. Planning marketing and delivery strategies carefully supports steady growth. This business model combines product sales with digital accessibility, opening wide market opportunities. Managing social media profiles for businesses involves handling posts, content calendars, and ads. Tools like Canva and Hootsuite streamline these tasks, making management more efficient. Strong communication skills are essential to interact with clients and understand their needs. This service helps businesses maintain a consistent and engaging online presence. Forex and crypto trading is a high-risk, high-reward venture involving currencies and cryptocurrencies. Gaining knowledge and practicing with demo accounts is crucial to manage risks effectively. Employing risk management strategies protects your investment while you navigate this volatile market. It's important to approach trading cautiously and be prepared for its challenges. To wrap up, it's important to understand that success in online business demands dedication and consistent effort over time. This isn't a get-rich-quick scheme, but with patience, it can be very rewarding. The key is to set realistic expectations and stay committed. Over the long term, sustained effort leads to growth opportunities and meaningful rewards. Yanga assistant congratulations yankoreye akazi navuga ko nka 60% iragerageje. None uko nayihaye PowerPoint yanjye uko nayihaye ama ide yanjye ewana yagerageje kuyashyiramo nyine uko bishoboka. Ariko nyine urumva yawuzemo ka gataci kanje zangero twatuntu niba nyine online business nkakubwira nkaguha urugero nkitanga urugero nk'ungu nyine bino ndi gukora kuri YouTube ni online business ndi gukora nkashyiramo nyine twatuntu niba nyine uri kubloginga nkakubwira watangira ikinyamakuru iki niki nyine urumva ari ibintu biri kwigisha yazo uri gupresenta uvuga nyine bitari byanditsemo hariya bite nuko nyine wowe urimo ntabwo urimo urareasoninga. AI nayo rero iyi ni guys iyi ni baby stage, baracyaya muri baby stage. Rero mu mwaka umwe cyangwa imyaka ibiri ibi bizaba biri ku rundi rwego, bizajya bageraho bafate nka video y'umuntu bayishyire ati none ukora presentation nk'uyu nguyu. Kandi urabona igerageza kuvuga ibintu idasanga iri gusoma, abona ko idasoma ahubwo nyine kubwira kwa kuntu uri gupresenta. Yo uri gukora presentation nk'ahantu ukagira ute ukaba nyine wavuga muri rusange, ntabwo iyi ngiyi ari ugusoma. Nk'uko mwagiye mubibona mwabonye ko ntabwo iri kubisoma, irimo iravuga nyine muri rusange kwa kuri nyiri gupresenta uvuga udasoma. Akandi kantu nabonye ku bwenge iyi tool ifite cyangwa se AI tool ifite kano kantu bita ngo ask question. Nuvuga ngo kuri iri gupresenta nk'uko nyine hangaha gutya iri gupresenta nayibaza ikibazo nkaba nayibaza ngo what is online business, bitewe n'ibintu nayigisha nagiye nyigisha itakwigira ute irabisubiza. So guys, murashaka ko nzabakorera iyi video y'ukuntu wakora nawe turu nk'ingi. Iyi ngiyi ikora uwo yiha PowerPoint yawe, amara kuyiha PowerPoint yawe yarangiza ikayikora neza, ikayipolishinga neza, yamara kuyipolishinga neza ikayipresenta. Ipresenta ni iki? Ikayivuga. Kandi ugiye ivugamo ntago ari kwa kuni ko kubisoma, nyine ivuga nk'uko umuntu presenting. Ibi rero uri umwarimu ushobora kufita isomo ukaba wayikoresha uyitegura, warangiza ukayigupresentingira ukohereza abanyeshuri bawe linki mu gihe nyine wumva udafite umwanya. Ushobora kuri umuntu utegura ama courses online kwa kundi ufite wenda ushaka nko gutegura course online. Iyi ngiyi nayo ushobora kuyikoresha ikagutegurira amakosa amwe nawe, cyane ko ari amacourses adasaba ibintu bya demonstration n'ingero nyinshi, amwe nyine ari kuvuga ibintu runaka
by'inyandiko cyangwa se n'ibindi bintu bidasaba gusobanura cyane gucyamo deep cyane, ibi ngibi yabikora. Ariko mu myaka iza ndabona ino tool izakora ibitangaza. Nanjye aha ngaha kuri YouTube nzajya ngerageza nyuzemo nayo nyikoreshe na uploading ama video nakoresheje iyi tool. Ese murabona ibintu yavuze ko online business mwabisobanukiwe cyangwa nzongere muri video nono ya online business? Ibi ngibi atari AI murabyumvuta. Ari indi deal mbafitiye ubushakashatsi bugaragaza ko 2/3 by'umwanya abantu barimo barayimara kuri internet. Ruvanga abantu niho bibereye. Impamvu mbivuze ibi ngibi ni uvuga ngo niba ufite business yawe ukaba utari kugaragara kuri internet, uri kumurabura abantu benshi cyane. Abantu bari kwiza social media, abantu ku ma website, YouTube, ahantu henshi agiye hatandukanye. So rero icyo bishaka kuvuga, niba uri business ukaba udafite social media, ukaba udafite website, umenye ko ari abantu benshi urimo urabura. Niba ufite NGO ukaba nta website ufite, umenye ko ari ama donation uri kura. Niba ufite uruganda, ufite business nini cyane, ufite igishop kinini, ukaba udafite aka e-commerce ka usetting aho ibintu byawe, umenye ko ari abakiriya uri kugira ute urimo urabura. Rero niba ukeneye website, ukaba ukeneye social media management, ukaba ukeneye umuntu wagufasha kujya online, please nyandikira tugufashe muri company yacu ya Free Innovators. Deal yindi ya kabiri mfite n'abanyeshuri murangije segonderi, abanyeshuri muri kaminuza, abantu mwarangije mudafite akazi. Inkuru mbafitiye nuko nubwo mu buzima busanzwe kano kazi ba papa bakoraga, basogokuru bagiye bakora ko muri office ko kukabona biragoranye, nayo mwarayibonye. Ariko kuri internet huziye akazi. Ubu ngubu ushobora gukoresha ama AI ukaba wakihangira imirimo, ushobora kuba wakora utuzi online. Ibi ngibi AI idufashije gusobanura ni ibintu byinshi cyane ushobora gukora. Kimwe muri support ndi gutanga, hari online challenge natangiye yo kubaka ikinyamakuru nta coding, harimo muze gusura iyo muze kureba iyo challenge y'iminsi 7 mugenda muyikore yose. Nimurangiza mu joining WhatsApp group mugiye munyereka mbakosore. Kimwe mu buryo ushobora kubona amafaranga nkuko AI yabivuze ni uburyo bwa blogging. Rero ushobora kwibakira blogging yawe, warangiza ukagira ute, warangiza ugatangira gukora amafaranga make. Nzagenda nkora ama challenge menshi cyane, iyo niyo nahereyeho. Tuzajya no kwi challenge ya e-commerce n'izindi nyinshi zitandukanye, turebe ko twakihangira imirimo. Ikindi cya kabiri, mureke gushyira imbere amashuri. Guys, ngiye nanjye ubavugisha kamvuge ko ndi mukuru wanyu mo gatoya, nge nize masters, nigisha kuri kaminuza, ariko still nkaza kw'imihanda guhiga, kubera ko nzi ko iyo ufite umushahara umwe cyangwa se source of income yawe ari imwe, ngo ubuturanye n'ubukene. Bishobora kuvuga iki? Ngo kandi abaturanyi baragira ute, barasurana. Bivuze ngo niba ufite source of income imwe, nta niyo ufite, ubwo ubukene bugira ute, buragusura. Rero tureke gushyira imbere amadigiri, dushyira imbere value, dushyira imbere ibintu byadufasha kubona amafaranga. Nta kintu cyiza nko kuza kuri internet waranize confident, ukambara costume nkaka, wifite icyizere, uvuga ibintu uhagazeho. Nta kintu cyiza nkabyo. Kandi guys, ibintu birinjiza, bibamo amafaranga menshi cyane. Genda umuhamya, ariko hari n'abandi benshi bandenze babona amafaranga menshi cyane. Ngiye navuga ko ndi toto cyane kujyanye na online business. Rero ngewe intego mfite YouTube channel ni ukubafasha turebe ko twagira ute, twagendana n'igihe, twakorana utuzi tugezweho. Forget kakazi kabasogokuru ko mu biro, kakazi ko kurangiza ukajya kwa applying bakaguha akazi, yego ushaka ukabona ariko rate iri hasi. Ariko online ushobora kwihangira imirimo yawe nawe ugatangira guha abandi bantu akazi.